Aka noneho ko ari inshinzi, urareba ukuntu kigendesha. Dada? Eh. Ariko uratinyuka, uranampamagaye, siko ugira isoni nkeya. Cana nzi ko bitewe n'ibintu nkoreye utampamagara rwose. Cyokoze urakabwa inshuro 1000, urakabwa, ubimenye ngenda bikubwiye, urakabwa. Ntuzongere kumpamagara, umva nimero yanjye utisiba guhera ako kanya. Kuko uri umwana mubi, ntahe n'amaguru, nta n'igihumbi, kuri ingegera. Nta n'itike, ntahe n'amaguru. Ese ubwo wowe urabona ukwiye kuba muri Kigali nta mafaranga ugira? Akantu k'akabwa gusa. Ntuzongere kumpamagara, ndakwiyamye, nanjye uyu munsi nakuzinutswe. Nshaka ko karampitana. Ko karampitana. Aho ndahangana nako. Ko izi nyenyeri ntabwo naziboneye ubuntu. Ni njyewe usifura cyane, inkende ziri inyuma yanjye. Ni wowe usifura nyine, urabona se utari umwe? Icya mbere, nta mwana uhetse mu mugongo ngo ndasifura umwana, niwe nsifuye nyine. Karabaye noneho. Kuva ryari se uhagarika abantu? Ese uri umwana, uri uruhinja, uri umugabo, uri igiki? Ariko uzi ko agasuzuguro karusha imbwa y'inkazi. Kambaye n'imyenda ya gipolisi. Uratuka afande muzima ngo ako ni agaki? Ahubwo se ninde wayiguhaye kuri kurenga ku mategeko ya leta? Nazihawe n'igihugu, nasa ninjye wazihaye. Amatekamutwe, sha ndahangana nawe. Izi nyenyeri ntabwo nazambariye ubusa, ako gasuzuguro ndakakumaramo. Reka. Ngwino hano, gabanya agasuzuguro, ntabwo urimo kunyumva. Uvuga ibyo uvuga se nyine, nigendere, nta mwanya mfite wo guhagarara. Rogotwa ibyo urogotwa ahubwo. Si nawe ko mbega agasuzuguro. Agasuzuguro se. Ntongore urutoke. Wajya kunkora? Eh, ntongore. Nahita nguceka njye nakuniga utazagira ngo. Akantu karyoshye. Izi nyenyeri gutya. ntuzireba? Izi nyenyeri se ni izahe? Ni izawe? Kandi ubu nakujyana kuri sitasiyo ukararamo nka gatatu. Warampamagaye se ngo uze kunkoraho? Uzaba se. Mbega agasuzuguro. Nakuniga ubwo burebure bwawe nkabusumbanisha, noneho nkakugira muremure kurushaho. None iyi myenda? Iyo myenda se Iyi wayihawe myenda. ra? Ntabwo wayibye. Nayibye. Kuko we nta uzi ko si warikoreye he? Mu Rwanda. Hari wabonye biba imyenda ya polisi? Ko pisitole. Ubwo se urabona uri mugufi, ahubwo uri muremure. Isasu se riri he? We itonde. Wongere no kunkoraho. Ko kareshya gusa. Hakurya isura. None aka kazi niwe wakampa. Wowe uratinyuka ukampagarika ndi hariya ngo ngwino Niwe kubwira. wakampaye se? Ahubwo ntuzajya no kunsifura, ntabwo ndi umumotari. None ko amakaye arusha izi. Sinakubwiye ntabwo iri pete bariguha. Abasirikare bo muri iki gihugu n'abapolisi bo muri iki gihugu ntabwo bajya baza gukorakora abakobwa uko babonye. Bariyubaha, bagira umuco. We niba baragutoraguye mu kihe gisambu? Ukora mbifitiye uburenganzira. Bwande wabyigiye he? Amenyo nayakura. Byita imikino. Ikosi batanga inaha mu Rwanda se ribabwira gukorakora abakobwa? Igihe mwamufite ibyo mwitwaje. Ibiki? Uri kubona hano hari igikapu kiriho se? Nabwirwa n'iki? Kareba ibaye wantuza we, ntwongere no kundeba. Urongera kunkora ndaguceka. Urumva uyu mupira se urabona hari ibiki? Banza wumve n'ukuntu nahumura. Yakorera umupira ntawe waguze se. Hako uzi ko abantu bajya bahura n'ibibazo. Aho mvuye guserera n'agahunyira, naje muranura n'akandi kari munsi yako. Ko nta soni ugira. Uvuye kwicuruza ahagana he? Nicururiza se, ndicururiza kwande kwaso. Wicuruza. Mwebwe ni mwebwe mumaze kumara urubyiruko rw'iki gihe. Ibaze noneho ko bafite n'amafaranga. Wowe rero nta nubwo wabona amafaranga n'ukuntu watwegera. Ko ntabura umupolisi wese ahawe akazi nabi. Akantu kareshya gutya si ubwo ego ko mama. We nta bufasha nagukenera. Nta bufasha wankenera. Reka reka, nta na bukeye. Nta na wese ubwo nagusaba. amafaranga, bajyanye telefone. Umaze kumenya ko mfite agaciro. Agaciro si ubundi si wagahoranye? Ni ukuri ko Imana, dore telefone yanjye Umva, barayirenganya. Umva nkurikije. Kandi niyo mfite imbere n'inyuma. Asante, mbabarira. Utugambo Rwose. nakumvagamo wandayawe, sibyo? Ubu utangiye kumenya ko mfite agaciro. Uragafite kuko ukorera igihugu. Ndakwinginze, dore telefone yanjye barayitwaye. Bagomba kugukosora nyine. Umupira. Sibyo nakubwiraga se? Ntabwo si wajya wumva. Hano hanyurira ibisambo buri kanya, buri Si kanya. wambwiye se ko uri umupolisi kandi ufasha abantu? Ntangiye kugira agaciro none. Ni ukuri, agaciro uragafite. Cyangwa nawe ufatanya nabyo. Afande, mbabarira, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri. Ah, oui. Dore bantwaye telefone batararenga, bahamagara. Urabanza usome, uranyumva neza, umpe akabizu, kuko ngewe niba ngombwa ndakoresha iperereza mbafate. None si ubwo ko ibyo urumva ari ibintu wansaba kugira ngo ugarurire telefone? None ni ruswa. Ruswa yo gukoresha abantu gutyo? Okay, basi ngaho banza bahamagare, nyuma turajya Banza umpe turajyana. akabizu, sibyo nakubwiraga? Nyine mbabarira, ni ukuri kw'Imana, unzanire telefone yonyine. Ni ukuri. Mobera noneho kugira ngo ngaruze Ah, si telefone ibyo yawe. ngibyo, kuko nibyo bikenewe kugira telefone yanjye nyibone. None uhita umpa agaciro nyine. Basi. Mobera nyine. Ngaho tugende. Oh, soma wibisabye, ntureba se? Ngaho genda uyinzanire. Umva, nguhaye iminota itarenze 3. Twebwe polisi y'igihugu, ibyo dushinzwe, nubwo watwara telefoni ikajya i Bugande, turayigarura, niko kazi Ni dushinzwe. ukuri pe, uraba ukoze. Igenda, telefone yanjye ndayibuze kandi nta yindi Wigira telefone. ikibazo. Yego pe, Telefone yanjye urakoze. yigarutse. Afande, ko bakuri inyuma, ntabwo bahita bongera kwirukanka? Ntibibeshye se birukanka. Ariko ubundi bano bahungu ni bazima? Mwaburaza mugafata umuntu mwaka telefone uko bireba. Wikwihanira, Reba wikwihanira. ukuntu kireba iki ngiki. Ngwino. Inzego za polisi tuwe, nta muntu ujya wihanira, uranyumva neza? Mbasha tubizi ibintu bigiye mwari mwibye. Genda. Oya, nakubuje, nta muntu wihanira. Erega bateye umujinya, ubonye ibintu bankoze, siko banize bakantwara telefone. Ibintu byawe ntabwo wabibonye. Twebwe inzego za polisi turihanira, nta muntu uhana, sibyo? Reka urebe, urebe ukuntu ngiye gukubita abajura. Afande we, impyiko we! Mbese afande, ukubita abantu utabakozeho? Biriya ni ibyo ubashije kubona, ahubwo n'ibindi ntabwo biraza.